Yesu, ubu ngubu tukaba turakomeje na n'isomo ryacu, isomo ryacu rya graphic design. Nk'uko muzi, twari twatangiriye kuri Photoshop, ubu ngubu niyo tugiye gukomerezaho, twiga izindi tools zitandukanye ziba muri Adobe Photoshop. Reka dukore dokima nshyashya, gukora urupapuro rushyashya nk'ibisanzwe. Ngibi twara birebyemo. Nkuko twari twabyize mu bintu bijyanye na drag and drop, mu gihe ushaka kwinsatinga ifoto, ushobora kwinsatingamo uciye kuri open ugahitamo ifoto, cyangwa se ukaba waza ukareba aho iri ugakora drag and drop. Ni ukuvuga ngo mu gihe bikimeze gutya, biba bivuze ko ugiye kuyidropinga muri no current document. Ariko nimba ushaka gukora separate document, uyishyira hejuru hakaza akantu ka copy, ukahita uredizinga left click. Yes. Ubwo in case ushaka kuyishyira muri no document uri gukoreraho, nukuza nukuyidraginga bisanzwe, ukaza ugatereka hano muri urupapuro uri gukoreraho, ukarekura itiza muri iyo document. Ariko in case ushaka kuyishyira muri separate document, muri document zitandukanye, ni ukuzamura ahagana hejuru. Ibi ngibi ndakeka nabyo twari twabirebyeho. Ikindi kintu, muri Photoshop habamo ama tools menshi cyane atandukanye. Rero nibyo bita ama workspace. Mu gihe gitangira biba byiza iyo umekinze ashobora ko uri muri essential nyine, akaba ariyo default. Rero hari n'izindi workspace nyinshi zitandukanye, nk'ubu ngubu iyi ngiyi turimo ni essential default, ariko igaragaza ibi bintu byose, ama libraries, ama adjustment, style, layers, nk'uko bimeze. Mu gihe ushaka kubihindura ushobora gukoresha workspace wifuza. Nk'iyingiyi urabona ko iguha amaturuzi atandukanye n'ariya twari dufite. Nk'iya photography iguha amaturuzi atandukanye, urabona ko zigiye zitandukanye, ushobora gukoresha iyo ushaka. Ariko for beginners biba byiza ukoresheje essential, ikaba ari nayo iri default. Rero by default iyo ugikora dokima, iyo background cyangwa se iyo layer iba iri locked. Iyo layer iri locked biba bivuze ko utayimuvinga. Nk'ubu nk'ino layer kubera iri locked, ntago wayimuvinga. Iyo wakoresheje move tool, kano ka move tool ka mbere ntago wayimuvinga. Ariko iyo wayunlockinze, kuyunlockinga ni ugukanda kuri kano ka lock. Iyo wayunlockinze urabona ko ushobora kuyimuvinga bikemera. Ni ibintu biba bigiye bitandukanye. Ubwo wenda dufate nk'ino foto tuyishyire muri ya dokima yacu turi gukora, urabona ko iyi ngiyi ishobora kugenda, ariko ino background yo ntabwo yagenda kubera ilokinze. Ariko uyivanye muri lock na background, urabona ko ushobora kuyimuvinga ikagenda. Tugiye kwiga some of the tools. Ifite tools nyinshi, toolbar muri kuyibona hano ku ruhande. Ni ama tools menshi, harimo ay'ingenzi cyane umuntu agomba kuba azi cyane. Nk'urugero nk'iyingiyi ya pen tool ni imwe muri tools z'ingenzi ku muntu wese w'umu graphic designer, either no muri Adobe Illustrator ibamo. Ku muntu ushaka kuba umu graphic designer bifatika, ino pen tool ni imwe muri tool agomba kwibandaho. So dushobora gutangira ku matool, wenda yose ni menshi ntabwo umuntu agenda ayarebamo, ariko twahera muri zimwe muri izi ngizi.
tools muri kubona ni nyinshi, ariko hari uku nguku. Iyo ugeze nko kuri tool ukaboneraho akamenyetso hasi, biba bivuze ko iyo ukanze right click harimo izindi tool bifitanye isano. Ariko nk'urugero nk'aka ka zoom, kubera nta yindi gafite, ubwo bivuze ko nta yindi tool yindi irimo. Ariko izi zindi zose zigiye zifitemo sub tools, nazo bigiye bifitanye isano. Iyo ukanze right click ubona tools zirimo muri iyo class. Duhereye nko kuri rectangular marquee, iyi ngiyi ni selecting bisanzwe. Ushaka kuza ugase tuvuge wenda ufite nk'ino foto ushaka gutwara nk'agace ko hejuru gusa, ushaka kuza ugaselectinga ugasubira kuri move tool yo hejuru ukagaterura ukakajyana aho ushaka. Ndakeka ibi ngibi ni ibintu bigaragara. Marquee n'izindi zirimo nazo zikora bimwe, nuko iriya iterura rectangular shape, iyi ngiyi iterura circular shape. Ushakuza ugaselectinga kari circular, iyo ugiye kumuvinga umakinga ashoboka ko wasubiye kuri move tool ugaterura ukajyana aho ushaka kuyimuvinga. Even n'izi ngizi za lasso tool nazo ni for selecting, nazo zagenewe guselecting ikintu runaka. Lasso tool uretse ko yo nag selecting muri shape runaka, ahubwo ni wowe wigesingira ibyo ushaka guselecting. Ushaka kugaba ndashaka guselecting ukuboko n'umutwe wenda gusa. Ya ukaba wasubira kuri move tool ugatwara ugatereka aho ushaka. Ni nama aya ngaya ni amatool yose afasha mu guselectinga. Gukora hari n'ama shortcut agenda akoreshwa mu gihe ushaka gukora deselect. Ukanda Ctrl D, Ctrl plus D. Ni kimwe n'uko wakora ni kimwe n'uko waza kuri select tool ugakora right click ugakora deselect. Ariko mu rwego rwo kubikora vuba ushaka gukoresha ama shortcut Ctrl D ihita ikora deselect. Tool yindi umuntu yarebaho y'ingenzi cyane nayo yifashishwa ni no tool ya kane yitwa quick selection tool. Yo nyine ni quick, ifitemo AI ituma iselectinga object runaka. Tuvuge nimba uyeje nka ku mutwe, iraselectinga ihite igeza aho umutwe urangiriye. Ntabwo iselectinga ngo irenze nk'umutwe, ni nayo yoroshya ubuzima mu gihe uri guselectinga. Nkungura nk'ino foto kuyiselectinga ntabwo byatwara igihe kinini. Iyi ngiyi nayo ni imwe muri tools zikenewe cyane zikunda gukoreshwa muri Adobe Photoshop. Twaza gufata nk'ingero z'ahantu ibi byose byagenda bikoreshwa, nk'ahantu runaka ibi bintu umuntu ajya bikenera. Ariko reka tubanze tumenye ngo buri tool, tugende tumenya summary ya buri tool. Tujye kuri crop tool. Crop tool crop tool nayo ni cropping ifoto, ni nko kugabanya ifoto runaka. Tuvuge nimba ubona ifite ikintu kinini ushaka kuza ukayicropping. Mu kuyicropping iyo ugiye selectinga hahita hazaho utuntu ku ruhande nyine tukwereka ko ushobora kugukandaho ukagabanya ukongera. Gukuropinga ushaka gukuropinga ifoto ukayigabanya uburyo yanganaga cyangwa se ukanayigira nini kurushaho. Iyo umaze kugeza muri size wifuza, tuvuge niba nshaka gukuropingamo nk'aha hagati wenda, uraza ugaselectinga ukarikura, wabona aho bigeze aho unyuzwe ugakanda enter key kuri keyboard. Enter key ni kimwe n'uko ushobora gukanda enter key
cyangwa ugakanda kano ka V ko hejuru. Byose bikora akazi kamwe. Kuri clop, utundi tuntu two muri clop, hano hejuru haba ari ama dimension yayo. Mu gihe wenda ushaka nko gukropinga ikintu kiri square, ushobora kwandikamo dimension zingana, tuvuge wenda 12 kuri 12, bivuze ko uri bucropping muri shape ya square. Ufite n'izindi dimension ushaka gukropingiramo, ushobora kuzandikamo hariya, noneho ukaba wabasha gukropping. Ikindi muri cropping, iyo ukliyari inzu zitazivamo. Ikindi muri cropping, tuvuge ufite ifoto nk'iyi, ariko urashaka ko wenda aho kuno uku kuguru ukuntu kumeze ari byo biba biri straight, uraza ugakanda kuri kano ka icon ka strengthen image, ukagakandamo, noneho ukaza ugaselecting ukavuga uti ndashaka ko ifoto yanjye iba iri straight muri buno buryo, ukarekura bihita byikora. Urabona ko aho twaselectinze ko ariho dushaka ko haba straight, urabona ko ifoto ariyo, ariko bihita bisa bigenda. Tuvuge wenda ushobora no kuvuga ati muri make, ubwo ni in case wenda ifoto yihengetse, ushobora no kuvuga uti ndashaka ko aha uku nguku, hano ku mu gihimba ukuntu hameze aribyo ariho haba hari iyo haba ari straight. Ubwo naho ni ukuza ukaselectinga gutya, akaba bigahita biba straight nk'ibisanzwe. Yes, ubwo zino kizindi nazo turagenda tumenya uburyo zigenda zikora. Hari amatools menshi ntabwo buri imwe tugenda tuyijyaho, ariko turagenda duca mu ma keys y'ingenzi. Hano hari indi tool bita spot healing tool, irimo amatool yandi, ama sub tools biba bikora bimeze nk'aho bikora akazi. Saza aka kantu uze kugakata. Yesu biba bifite, harimo uduturusi dukora ibintu bijya gusa, twakoresha wenda nk'indi foto, kwingi ifite isura ntoya, twareba nk'indi foto hano dukoresha iyingiyi wenda. Yes, ino spot healing tool ikintu ikora ni uko ivanamo unwanted object mu ifoto. Ni ukuvuga ngo cyane cyane nk'amafoto aba arimo ibiheri, nk'umuntu ufite igiheri, umuntu ufite ibintu by'ibiheri, ushobora akantu koza ukanze ugahita kabura. Nk'ino foto akantu koza ukanzeho urabona ko gahita, nimba ari nk'agaheri gahita kagenda. Iyi ngiyi mu gihe umuntu ari gukora photo manipulation, ino spot healing tool iramufasha cyane. Wenda umuntu ashobora gushaka nk'ifoto yindi, dushobora kwifashisha nk'indi foto irimo, tuvuge wenda twifashishije nk'ino foto, spot healing tool igufasha kuba wavanamo unwanted object mu ifoto. Nk'ino foto uranagiye ifitemo utuntu tw'uduheri, agaheri kose ukanzeho gahita gace kagenda. Ubwo ino tool akenshi yifashishwa mu bintu byinshi, ariko ahanini ikunda kwifashishwa n'abafotografe mu bintu bijyanye na photo manipulation. Akantu kitwa agaheri kose ukozeho karagenda.
kimwe n'izindi ziri manga bikora ibintu bimwe, tuvuge nimba wenda uje ugahitamo aka ka puff tool ko nako bijya gukora ibintu bijya gusa, nimba uje ugaselectinga wenda nkanga hatameze neza ura draginga bikata bigenda bikata biba clear. Hano hose hari utuntu turi unwanted ushobora kutuvana mukoresheje ino tool. Tool ya gatatu turindi nayo tugiye kurebaho ni cloning tool. Ni tool dufasha gukopia alias, gukopia ahantu runaka ushaka kwajyana ahandi hantu. Tuvuga ushaka ngo ushobora nko gukenera gukopia no wenda ushobora nko gukenera gukopia wenda rino jisho, ubanza ugakanda alt key kuri keyboard ugafata sample kaka ugakandaho ukarekura, ubundi ukajyana aho ushaka gushyira iyo kopi, ubundi ukadraginga. Yes, ingi nayo ni cloning tool. Ubwo izino tool zose tuzagenda tuzijyamo in deep, ni ukugira ngo buri muntu ajye aba afiteho overview ya main tools ziri zo muri Photoshop. Hari indi tool yitwa brush tool. Brush ni nk'ibisanzwe nyine nko mu buzima busanzwe, n'ubundi brush ushobora kuyikoresha ni nka za brush n'ubundi bakoresha basiga amarangi, nayo uyikoresha ushushanya ibintu umeze nk'aho uri gushushanya, ni brush bisanzwe. Ku bintu by'ama layers tuvuge nimba ushaka nko gushushanya akantu runaka, ushobora kuza ugakoresha uga creating a new layer, noneho ukaza ukaba washushanya akantu bitewe ni n'ikintu ukeneye gushushanya. About the colors, hano hagana hasi niba bari ama colors, tuvuge nimba ushaka gushushanyiriza wenda mu mutuku, ni ukuza ugahitamo umutuku ubundi ukaza ugashushanya. Yes, no brush tool ni iki ngiki ikora, ariko ahanini umuntu ashobora kuyikoresha no mu bindi bintu, gusa funa ushaka kuyikoresha ugira ushaka kugira nk'ahantu wandika. Ikindi kintu brush tool ushobora kuyifashisha ni mu gihe uri gukora masking. Tugarutse nko kuri ino foto wenda. Tugenda ukayiselekti ugaselektinga bisanzwe. Ukajyana hano wenda mu gihe iyo ukoze mask ino key iyo hano munsi ya layers ni mask. Mask ni nko gufata bya bintu wa selectinze akaba ari byo ukipinga gusa. Rero in case ukanza aha ya brush tool ishobora kugufasha noneho kugira kongeramo missing layers. Ubungubu hano hasi nimba hari black and white, ni ukuvuga ngo hano hasi hari foreground color na background color. Iyo ari black and white, iyo white ari iri imbere, biba bivuze ko dukoresheje ya brush tool bivuze ko ninkoresha blush ninshushanya, ndaba ndi kugarura missing areas zo kuri no foto.
noneho in case mu gihe ari black iri imbere, kuzana black imbere ukoresha kano ka allo cyangwa se ugakanda x key kuri keyboard. Yari black yari iyo iri imbere uburi gusiba, noneho uburi gusiba iso alias. Nuvuga ngo mu gihe wakase nk'aka kantu ushaka kukarefayininga neza, kukagira ngo kakabe utu alias two ku ruhande udashaka ko tuba tugaragara, ushaka gukoresha buno buryo bwa masking, ukagenda usiba gato. Nk'ubu ngubu wenda ushaka kuba uri gusiba ugahita wibeshya, ugahita usiba naha mu ifesi. Ubwo kugira ngo uhagarure ni ugusubira hano, noneho umweru akaba ari wowe wongera ukaza imbere, ukaza ukablashinga bisanzwe, ugasubizaho izo alias wari utaye. Ubwo ahangaha naho nuko biba bimeze. Brush key urabona ko brush tool ishobora kwifashishwa mu bintu byinshi, ishobora kwifashishwa mu either uri gushushanya cyangwa se uri gukora masking tool. Mu gihe uri gukora masking, umaking ashobora ko ino mask wakoze ariyo iri selected. Iyo ari layer ubwayo iri selected ugashushanya, uburi gushushanya byandi by'amakara bisanzwe. Ariko iyo ari mask iri selected, noneho iyo ari mask iri selected, noneho byo uba washushanya bisanzwe, noneho uri kuvanaho za layer wongera uzisubizaho. Mu gihe wenda umuntu habaye ari umuntu ufite ikibazo ashaka kujya muri comment aho hasi akacyandikamo, tukaza turamusubiza cyangwa byaba nimba ari n'ikindi kintu mwifuza ko mwifuza ko wenda twabakorera, nimba ari indi tutorial mwifuza ko tuzakoraho ubutaha mukaduha idea. Murakoze rero kuri buri video tuzajya tugira akantu kameze nk'akitozo cyangwa se akantu ko gukora, kuko urana nk'ubu ngubu tuba twize ama tools menshi, ariko ahanini hari igihe tuba nta kintu gifatika tuba twakoze, tuba twagiye mu maki menshi. Rero buri ku isomo rirangiye tugira akantu gatoya dukora runaka. For now rero tugiye For now tugiye kwiga uburyo ushobora gufata ino foto ishaka kubigaragaza neza. Ushobora gufata ifoto ukamuvinga bimwe mu bice byazo. Nk'ubu ngubu dukoresheje nk'iyi, tubanje tukayiselectinga. Hari indi key yifitemo AI. Iyo waselectinze aha ukahita ukanda select object, ihita iselectinga icyo kintu ikintu icyo ari cyo cyose kiri mu ifoto. Rero nk'ubu ngubu ushaka mu gihe utiriwe wigora, iyo yari ifoto yoroshye ubona itarimo wenda ibi background by'ibiti n'ibindi bintu, cyangwa itarimo abantu benshi nk'iyi ngiyi ifite background imwe, iyo ukanze select subject, iyo wabanje ugahitamo ino quick selection tool uhita ubona select subject, cyangwa se utakanda quick selection ujya hano hejuru muri select ugakanda kuri subject uhita iba selected iyo subject ikintu kirimo. Gusa ino tool iba mu ma Photoshop latest guhera kuri 2019 kuzamura, bitewe na version ufite ushaka kutayibona wenda, ariko ndakeka ko zino version zi latest arizo menshi bari gukoresha. Rero nimba yaba selected dushobora gukanda Ctrl J
tukayikorera control command j tukayikorera layer yayo nkuko twayivuze. Dushobora noneho wenda dukore n'indi background isa nk'uno muhondo solid adjustment color solid. Tuyishyire munsi yayo. Uyu muntu urana wenda tuvuga wenda akaboko ushobora gukenera kukagorora, ushobora gukenera gufata akakaguru ukabyajastinga. Icyo ukora ni ugufata iyo layer y'uwo muntu urana tuba twamuselectinze ari wenyine, kanda right click kuri iyo layer ukajya kuri convert to smart object, ugahita ujya kuri filter, ugahita ujya kuri edit ukajya kuri puppet wrap. Iyo umaze kujya kuri puppet uraza ugaselectinga area zitari bube moved. Tuvuge nimba nshaka kumuvinga wenda uku kuguru, ubwo bivuze ko hano mu ivi hatari bwihine n'iki kirenge kitari bwihine. Nimba wenda nshaka kumuvinga ukuboko bivuze ko hano ku kiganza hatihina n'aha ngaha muri joint hatari bwihine. Ukabikora ahantu hose ushaka ukeneye ko hatari izi point buri kuvuga point zitari mu muvingwe. Ubwo irangije noneho ushaka kuza kuri ya point wakoze umekinga shuwa ko kano ka plus sign kagiye noneho ukaba wamuvinga. Nimba ushaka kuba wamuvinga ukuguru uko kumeze ushobora nko gufata wenda nk'ahangaha wenda nko kumugira gutya yatarutse cyane, ushobora gufata uku kuboko ushaka wenda ko kuba kurekure kurushaho uburyo bwose ubyifuza ushobora kubikora. Iyo urangije ubona ubaye satisfied ni na setting ukanda kano ka V cyangwa se ugakanda enter key kuri keyboard. Ndetse ari ibyo, that's it for today. Wenda ikindi kintu twareba ni uburyo umuntu asevinga nk'ino foto tuvuge nimba urangije kuyikora ushobora gukenera kuyisevinga, ujya kuri file ukajya kuri save as. By default habamo ma extension menshi atandukanye, ama file format ushobora guhitamo iyo ushaka rero bitewe n'ibyo wifuza. Mbere na mbere urabanza ugahitamo izajya nimba ari hano muri samples. Mu gihe ari document wenda ukeneye ko uzagira ibindi bintu uhinduraho ushobora kuyisevinga muri Photoshop format. Iyo ari Photoshop format anytime ugarutse ushobora kuza ukabona n'ano malaya yose agihari, akaba ari any change ushobora gukora. Ariko tuvuge nimba ushaka gusave kuyisevinga ari ifoto uraza ushobora kuza ugahitamo, habaho ama file format y'amafoto menshi, habaho jpeg, habaho bmp, habaho png, ushobora guhitamo iyo ushaka zose zirakora bitewe n'icyo ukeneye. Wenda nka png na gif zo zifasha transparency nabyo tuzabirebaho, ariko kenshi ushaka gusevinga ifoto ushobora gukoresha jpg format. Rero mu gihe ushaka gusevinga nka proje ushobora gukoresha psd format cyangwa ugakoresha tiff format. Tiff zose zishobora gusevinga proje ariko atari ifoto. Anytime ugarutse ukaba wakora. Wenda tuvuge nk'iyingiyi nimba tuyisevinze nka proje piorana ko tuyisevinze muri Photoshop format tugasevinga, ubu bivuze ko nyine niyo twayifunga tukongera tukaza tugafungura ino format ino ntuza yacu
ya ma layers yacu uko twayakoze yagaruka. Layers zacu uko twazikoze zagaruka. Ariko nimba nongeye nka savinga, nimba nyisevinze nk'ifoto, tugasevinga. Okay. Nimba nyisevinze nk'ifoto nkafunga. Ngiye. Layers zacu ziba zagiye kuko iba yabaye ikintu kimwe, yisevinze nk'ifoto iba yagiye. Kuri save mu gihe umuntu ari gusavinga, wenda ubwo ndi kuvuga tugarutse kuri ya proje yacu, wenda twongeye tukayifungura bundi bushya. Urabona ko iyo ufunguye proje amareyeri agaruka. Sasa mu gihe hari change wakoze, tuvuge nje nkandika, nimba uje wenda ukandika nk'ijambo hano, ariko izo change ukaba utarazi saving hano hejuru, aka kanyenyeri nicyo kaba gasobanuye. Hano yabara inyuma aho izina rya proje rirangiriye, yaba ari makanyenyeri, bikaba kavuze ko ino proje hari ibintu wakozeho ariko ukaba utarabi saving. Rero iyo uje ukahita ukanda save, nako ka kanyenyeri karagiye, bivuze ko change zose wakoze kuri ino document zose ziri saved. Ariko mu gihe wenda tuvate nk'iri jambo tukarizamura, muri make izi changes ntabwo turazi savinga, akanyenyeri karahita kagaruka kakwibutsa ko utara savinga, uhite ukanda save, akanyenyeri karahita kagenda, bivuze ko ibi byose biri saved. Murakoze rero naho ubutaha.